baragaragaza akanyamuneza bakavuga icyo guhabwa ibikoresho by'ishuri byabamariye. Ibintu baduha bidufasha mu myigire, amakayi, amakaramu, inkweto n'udukapu bidufasha kugira ngo dutere imbere mu myigire. Iwacu baburaga amafaranga yo kutugurira ibikoresho bimfasha kugira ngo ntsinde. Nitwa Nsanzimana Samuel, nkaba niga mu mwaka wa gatandatu PCGC B. Ibikoresho bampaye amakayi, bamuniforme, bamakweto, mama n'amakaramu nkaba mbasha kwiga mu ishuri neza. Mama yajyaga guhingira amafaranga akaza akanguriramo iniforume, kubera umuhira we turi abana benshi niwe bampaye imyenda ibiri, mfata amakayi nkayagabanyamo umwe nkamuha n'undi nkamuha tukabasha kujya kwiga. Aho wabimereye nabifashe neza ndiga, nambwira abandi bana ati iyo myiniforume murabona ko izi yavunanye muzajye muyifata neza, nibagira iyindi babaha namwe muzajye muha batayifite. Kubera ishuri ryarubakiwe inyubako rigahabwa n'ibi bikoresho, ngo abarimu basanga byarabaye igisubizo mu kazi kabo kuko ngo babone impinduka mu myigire yabo.